Reka nanone mbasuze kandi nkomeze mbifurize kugira ibihe byiza mwese mudahwema kubana natwe hano kuri Bivugwe TV. Ngushimire cyane we wakoze subscribe, nawe niba utarakanda subscribe ibuka gukanda subscribe ukore no kunzogera, ikindi kandi uze kwibuka kandi no kuri like, urabudufashije cyane. Turagarutse nanone kugira ngo tubane mu makuru agezweho muri aka kanya. Aho muri aya makuru yacu turaza kubabwira ko abarenga igihumbi bamaze kugwa mu ntambara ikomeje kubera mu burasirazuba bwo hagati ihuje Iran ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku bufatanye n'igihugu cya Israel. Ni intambara tutari buze kubasobanuriraho cyane, ahubwo turaza kwibanda cyane mu bikomeje kuba nyuma yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Israel bagabye igitero gikomeye cyane ku gihugu cya Iran. Muri aya makuru yacu kandi turaza kubabwira ko abasirikare bakomeye barega 6 bo muri Amerika bahitanwe n'ibitero Iran yagabye kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni nyuma yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirasha amabombe menshi muri Iran nayo igasubiza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abasirikare 6 bakomeye kandi bafite amapeti yo hejuru bagahita bahasiga ubuzima. Turi buze kubabwira ko kandi Leta Zunze Ubumwe za Amerika zongeye kugaba igitero njyana muntu ku gihugu cya Iran, aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zohereje amabomba aremereye mu gihugu cya Iran, bikomeza gushegesha byinshi muri iki gihugu, ari nako abaturage benshi ba Iran bakomeje gusakarwa n'ubwoba bwinshi budasanzwe. Abaturage bafite ubushobozi muri Iran bakomeje guta imitungo yabo maze bakajya gushaka ubuhungira ahandi kugira ngo bakomeze basigasira amahoro yabo. Nimujye kure mudutiza amatwi iminota mike maze tubasobanurire neza byimbitse, tumenye n'impamvu y'intambara yaje kubaho, tumenye ninde uzayitsinda ninde uzayitsindwa hagati y'igihugu cya Iran ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Icyo ndibuze kukwisabira nanone nukuza kwibuka gukora like kuri iyi video. Reka twinjire mu makuru yacu y'uyu munsi, ariko nanone mbere yuko tujya mu byimbitse reka mbanze mbabwire ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika nubwo arizo zagabye igitero karundura ku gihugu cya Iran, bigaragarira amaso ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika arizo zizabasha gutsinda iyi ntambara. Yego biragoye ariko bizakunda. Ni muri ubu buryo rero ngiye kubasobanurira mu kanya gato cyane. Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri rusange bafite abasirikare barenga 1,300,000 ndetse n'abandi bizigamye barenga 800,000 cyangwa se abademobe bakifashishwa igihe cyose urugamba rumaze gukara. Naho igihugu cya Iran cyo gifite abasirikare basaga 610,000 ndetse n'abandi bagera ku 350,000 bashobora kwitabazwa aho byakomeye. Naho tugiye mu ikoranabuhanga ndetse n'ibikoresho, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite indege za gisirikare cyangwa se indege z'intambara zigera ku 13,000, naho igihugu cya Iran kikagira indege zigera kuri 600 zonyine. Amerika yizigamye amato arenga 240 y'intambara, naho igihugu cya Iran cyo kikaba kizigamye ubwato bw'intambara bugera kuri 90. Mwigereranya ndetse no mu bijyanye no gukomera cyangwa se gukora cyane, aya mato agera kuri 240 ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika niyo afite ubushobozi bwo gukora cyane ndetse no kumara igihe kinini kugereranyije n'ubu bwato bw'igihugu cya Iran. Twagera ku ntwaro za nuclear, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zibitse 5,000 by'intwaro za nuclear, naho igihugu cya Iran cyo kikaba nta ntwaro n'imwe ya nuclear kibitseho. Naho mu ngingo y'imari ya gisirikare, igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika gishobora gukoresha arenga $900,000 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni mu gihe igihugu cya Iran cyo gifite gukoresha ingingo y'imari irenga $20,000,000 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nubwo bimeze gutya ariko nanone igihugu cya Iran gifite mizile karahabutaka ndetse na drone z'intambara zishobora kurwana nta bapilote ndetse zikaba zakangiza byinshi. Hagati aho kandi nanone nubwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika bigaragara ko zirusha ibintu byinshi igihugu cya Iran, bivuze ko mu gihe cyose intambara iri kuba, isi mu by'ukuri ihura n'ibibazo nk'uko bikomeza kugenda bigaragarira amaso, dore ko ubwo intambara yatangiye ku itariki 28 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka 2026, byinshi byakomeje kugenda byangirika hirya no hino mu isi, aho peteroli yatangiye kuzamuka ndetse ikaba yaramaze kurenga 10%, kandi igihugu cya Iran kikaba gifatiye runini isi yose mu bijyanye no gutanga peteroli, kuko ibihugu byinshi byo hirya no hino ku isi bibasha gukura peteroli mu gihugu cya Iran ndetse n'ibindi bicuruzwa byinshi bituruka
Amerika hariya mu burasirazuba bwo hagati by'umwihariko mu gihugu cya Iran. Ntabwo ari ku nshuro ya mbere Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Iran byaba byanganye urunuka, dore ko yewe uko bwije n'uko bukeye ibi bihugu bihora bikozanyaho agatoki mu jisho. Mu gutangira inkuru yacu twari twabibukije ko muri buze gukanda like kuri iyi video. Ikindi kandi mbere yuko dutangira amakuru yacu twari twababwiye ko abasirikare barenga cyangwa se twari twababwiye ko abantu barenga 1000 ku ruhande rwa Iran bamaze kwitaba Imana nyuma y'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zimaze kugaba igitero ku gihugu cya Iran. Hari nk'abasirikare ndetse n'abasivile bamaze kwitaba Imana hariya mu gihugu cya Iran. Imibare rusange iragaragaza ko abamaze gupfira muri iyi ntambara bose barenga 1000. Ni mu gihe rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika zo zari zamaze gutangaza ko abasirikare 6 bakomeye bari bahitanwe n'ibitero Iran yagabye kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni mu gihe rero amabomba akomeje kuvuza ubuhuha ku mpande zombi. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirakura amabomba aremereye zicana umuriro ku gihugu cya Iran. Iran nayo ntabwo ituje, irimo irohereza ibitwaro biremereye cyane mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse yewe mwakomeje kugenda mubibona ko Iran yakomeje kugenda irasa aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite imitungo cyangwa se mu bihugu byose by'inshuti na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ari nayo mpamvu intambara ifite kumara igihe kinini bitewe nuko aho Iran yarashe ibitwaro biremereye, aba nabo bari buze kwinjira muri iyi ntambara bakaza kwihorera. Amabombe rero agakomeza kurushaho kuvuza ubuhuha ndetse agakomeza no kurushaho kuremera isi yose. Rero akaba arizo mpungenge abatuye isi yose bakomeje kugenda bagira. Nibyo ntago byoroshye, ni amabomba akomeje kugenda avuza ubuhuha kandi akomeje kugenda asenya byinshi, aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikomeje kugenda zisenya ibikorwa remezo mu gihugu cya Iran, harimo ibya leta ndetse n'ibyo abaturage basanzwe bikomeje kugenda rero bihatikirira. Ni mu gihe amabombe n'ubundi ari kugenda araswa na Iran nayo akomeje kugenda ahungabanya byinshi, dore ko igihugu cya Iran cyari cyamaze kurasa ku birindiro bya gisirikare mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi rero bikaba byakomeje gutangazwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubundi ingingo nyamukuru cyangwa se intandaro nyamukuru y'intambara nuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zishaka kurasa kuri Iran mu buryo bwo kugira ngo bakomeze gusigasira amahoro y'igisirikare cyabo, ubwo ndavuga Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ikindi kandi ni ukugira ngo bakomeze gusigasira byinshi bafite hirya no hino mu isi ndetse no kugarura amahoro na diplomasi. Ibi rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikaba yarateguye iki gitero mu buryo bwo gutanga Iran, dore ko uko bwije n'uko bukeye Iran nayo itaba yicaye ahubwo ibishaka gucana uwaka kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Inshuti bakunzi mudahwema kudukurikirana umunsi ku munsi, aha niho dusoreje amakuru yacu uyu munsi yaragezweho. Reka twongere duhure mu makuru ataha, ariko niba ari ubwa mbere warubanye natwe ibuka ukanda subscribe, hanyuma rero ukore no kunzogera. Ikindi kandi uze kwibuka ukore like kuri iyi video. Tuzahura mu makuru azaba agezweho ubutaha. Turabakunda cyane kandi twishimiye kubana namwe mu muryango wacu mugari wa Bivugwe TV.